Hello guys, muraho, mumeze mute? Reka twizere ko mumeze neza aho muri hose mu mpande zigiye zitandukanye z'igihugu. Hari hashize igihe kinini ntaheruka kubazanira inkuru, ngira ngo mwarabibonye, ibintu byinshi bimaze iminsi bivugwa muri iyi mihanda, hagiye habamo inkuru zitandukanye za ba Nyambo na Titi, iza ba Regis na Micky ndetse n'izindi nyinshi mwagiye mubona. Ariko mbere na mbere munyihangane kuba ntarabashije kuba naza ngo tubanze tuganire kuri izi nkuru. Aka kanya rero ubu inkuru iriho iri kuvuga ni inkuru abantu benshi mwarayibonye ahantu hagiye hatandukanye, ahantu mukoresha izi social media, inkuru ivuga ko umwanditsi wa filimi ndetse akaba n'umukinnyi wazo, ari we uzwi ku izina rya Daddy cyangwa se abandi bamuzi kuri Killaman. Uyu Killaman rero aravuga ko yaba yarahombye muri iyi minsi, nyine afite ikibazo cy'ubukene, ndetse akanashinjwa kuba yarasesaguye. Ngira ngo mwarabibonye kuko hashize igihe kitari kinini cyane ariko nanone kitari gito, kuko abantu bari kubivuga benshi bari kumushinja ko yaba yarasesaguye igihe yakoraga ubukwe, kuko yakoze ubukwe bwa miliyoni 60, akagura imodoka. Amakuru dukura mu bakinnyi basanzwe bakorana nawe cyangwa se mu bantu akoresha, avuga ko uyu Daddy Killaman agira ubuntu butiza urugi, mbega nyine agira umutima mwiza agakabya. Bamwe mu bakinnyi be bagiye bavuga ko ajya abasohokana, abagurira imyenda yo gukinana, ndetse n'iyo yabasohokanye aranabibishyurira. Kuba yagusohokanye byonyine aba agomba no kubiguhembera. Ibi rero bikaba ari bimwe mu bintu bishyirwa mu majwi ko yaba yarazize, akaba aribyo byaba byaramuteye igihombo. Aka kanya we ku ruhande rwe avuga ko n'ubundi yahoze nta kintu afite, isaha n'isaha Imana yamublessinga akongera akabona ibiceri. Nshuti bavandimwe rero, uyu Daddy mukomeze mumusengere, kandi nawe nyine niba bitari kugenda neza bizagenda neza. Iyi nkuru yaje nyuma y'aho hari habanje indi nkuru ivuga ko yaba yarirukanye umukinnyi witwa Micky, ariko nyine baje kwiyunga, niyo nkuru nshyashya ihari, ari naho ibi byakomoye. Thank you very much for following no gukomeza kunshyigikira, mukomeze mukore subscribe kugira ngo tubashe kugendana mu zindi nkuru zigiye zitandukanye. Inkuru zo ni akagaruka, tubafitiye indi nkuru mu kanya gato cyane. Kora subscribe hanyuma tuze tuganira ku bindi bintu. Murakoze cyane.